urumva rwa rujisho urumva ya kuburono ko niteye donko ugasanga abatari ku isabato bari ku cyacumi abatari ku cyacumi bari ku mirimo runaka mbese twananiwe kwakira Kristo ngo duhindukire gusohora kw'amategeko gitangaje kiriya cyacumi cyo muri Maraki uzasanga atari n'abana ba Isirayeli bagitangaga nitujya mu byacumi uzasanga atari abana ba Isirayeli bagitangaga kiriya cyacumi cyajyaga mu nzu y'Imana i Yerusalemu ni ukuvuga ngo muturuka hasi muri benshi ariko uko bizamuka hakaza kugera agasongero kari hejuru ni triangle kwa donko ntago mungana uko muzamuka piramide igenda yiyegeranya ariko ababo hasi baratwarwa n'abahariya mu gasongero ujya wumva bavuga ikintu cyitwa Nouvel Ordre Mondial ni Morode yaje kugira igitekerezo cyo gushyiraho indi Nouvel Ordre Mondial impamvu yitwa Nouvel Ordre cyangwa icyerekezo mu by'ukuri iyo tubona nyine isi tuyibona uburayi bumeze uko bumeze uku amerika imeze uko imeze tukagira ngo afurika yahoze ari ama ntazi nigira ariko afurika ifitanye amateka n'iyi si afurika ifite ibintu bitangaje yakoze mu isi ndetse kuko Hamu yabyaye abahungu batatu harimo Misirayimu ari we se w'abanyamisiri abajyaga bavuga Misiri batazi impamvu ni umuhungu witwa Misirayimu wabyawe na Hamu abyara Kushi ari we se w'abanyetiyopiya muzi ko ku Etiyopiya yahoze yitwa ubwami bwa Kushi abyara na Puti ari we se w'abanyakariya gace ko muri Sudani buriya butaka ubundi bwahoze bufashe kuri Afurika mbere y'uko baza gucukura icyo bise Canal de Suez. Canal de Suez niyo yomoye kanani kuri Afurika bituma urebye nujya no ku ikarita uzabona barabuze aho bayishyira. Hari ikintu mbajije ngo ni ibiki bigize Babuloni? Babuloni igizwe n'umudugudu ikagirwa n'umunara. Uriya munara akamaro kawo ni uko uzagenda ugakora nusoma mu cyongereza uzasanga yarababwiraga ngo do not confirm yourself to the pattern of this world the pattern ntugirane partenariat ntugirane partnership n'ubutware bw'iyi si mu gifaransa bakoresha ijambo ngo batisson nous un tour dans le sommet tout chaussière dans le sommet donc yari tour wari umunara bagomba kubaka agasongero kawo gusa kakaba ariko umunara wuzuye abaririmbyi umunara wuzuye abanyamasengesho wuzuye abavugabutumwa wuzuye abadiyakoni ariko agasongero k'uwo munara niko konyine kagomba gukora ibyahoze ari imihamagaro tubihindura amapeti neza ku buryo uburyo bwose nitwara mba ndimo nihatahata muri izi nguni za Babuloni ngo ndebe ko nanjye nagera mu gasongero nkakora ku ijuru imana hari Ordre Mondial yatanze itanga uburyo abantu bakwiye kubaho igira amategeko yanatiriho abantu ariko ubu ngubu noneho haza guhaguruka abandi biyitsa abubatsi nyabo de francs-maçons abubatsi nyabo abo twita abaframaso cyangwa freemason bo baza noneho biriya bintu bajya bagira ngo ni coincidence ariko ntabwo ari coincidence habe na gatoya biriya bintu ni ugukora mu jisho ry'imana nko kuyereka ngo ni Morode waramutesheje noneho twe tuje turangasungira usasa baza ari agasongero kugira ngo mu buryo bw'umwuka basoze icyo ni Morode yari yaratangiye niba udakeneye ko Babuloni kugwa hejuru birasaba ko uyisohokamo kugira ngo udasangira nayo ibihano by'ibyaha byabo ya rero duhaye ikaze buri wese mwebwe mudukurikiye kuri Iron TV Imana ibahe umugisha yewe ugiye kureba ikiganiro nk'uko bisanzwe nitwa Jean-Luc Ikingeneye hanyuma Clarisse tuguhaye ikaze rero kuri Iron TV urisanga mu kiganiro kwa batumiyemo ikiganiro kivuga ngo abantu nibasohoke muri Babuloni cyangwa se gusohoka muri Babuloni twifuje ko tuganira kuri iki kintu abantu benshi bakunze kuvuga ku birebana na Babuloni ariko ugasanga bamwe ntibarimo kubyumva neza
mbere yuko rero twinjira kuri topic yacu yo gusohoka kuri muri Babuloni reka udufashe dusenge hanyuma twinjire mu kiganiro turagushimiye mwami imana yacu yuko mu gihe nk'iki mubo uhamagaye no mubo uhagurukije natwe turimo mwami kugira ngo uwiteka tugire icyo duhaye dusangize abadukurikira kandi mwami n'abafite inzara n'inyota byo kumva ijambo ryawe reka rero mwami muri aka kanya umuntu wese ugiye gukurikira umutima we uhumuke rwose uwiteka kugira ngo yakirire ijambo kandi rimubere nk'indorerwamo yireberamo agakosora ibitameze neza mwami imana akagira icyo ahindura mu buzima bwe kandi mwami natwe duhe kuvuga rwose dushize amanga kugira ngo habe icyo wampaye haba icyo wahaye Jean-Luc tubashe kubigeza kuri bene data badukurikiye maze tuzahurira isiyoni twibukiranye ibihe mwami wanjye mu izina ry'umwami Yesu dusenze twizeye amen amen ya Clarisse turashaka kugira ngo uyu munsi tuganire ku kiganiro cyazo kuri topic cyangwa se insanganyamatsiko irebana no gusohoka muri Babuloni mbere ya byose ubundi Babuloni ni iki cyangwa se Babuloni ni iki Babuloni ikindi okay nacyo reka duhere kuri icyo ngicyo Babuloni ni iki urakoze cyane kuri icyo kibazo wa mugani biragoye kuba wasohoka ahantu utanazi n'aho ariho kuko mbere yuko umenya ko hari ugomba kumenya n'aho ari ko numara kumenya aho ariho niho uzamenya niba unahari koko kugira ngo hasohoke Babuloni rero sinzi niba nahita ninjira neza mu kiganiro tugatangira kuyumva duhereye ku byanditswe byera ariko ijambo Babuloni ubwaryo uraza kumfasha dufatanye gushaka n'iryo jambo mu kinyarwanda ni ijambo risobanura confusion aha urujijo nari ngiye kuvuga gucanganyukirwa ariko ni urujijo mu gifaransa Babylon bivuga confusion par le mélange urujijo ruturutse ku ruvangitirane rw'ibintu ibintu byivanga ukabura icyo ufata ukabura icyo ureka bikaba biri aho ari ikivange donc abantu bakaba muri icyo kintu cy'urujijo hanyuma rwa ruvange rugatuma baba mu rujijo ruhoraho batabasha kuvangura ibintu iyo Babuloni iyo ariyo mu kanya nitubyinjiramo turayireba muri Bibiliya ariko igisobanuro nyacyo cya Babuloni ni confusion n'urujijo n'ugucanganyukirwa biturutse ku ruvangitirane rw'ibintu abantu benshi cyangwa se amadini amwe n'amwe nagiye numva aho bakunda kuvuga ku kirebana na Babuloni hari n'idini rimwe cyane rikunda kubigarukaho kubera imyemerere yabo nk'idini rya y'abatumwe ni Jehova aho bagi abatemwe aba Yehova ariko n'idini ry'abadivantiste bajya babivugaho aho bagaragaza ko amadini yose atubakiye kuri iri tegeko rya kane rivugwa Imana mu mategeko icumi Imana yahaye Mose yategeko rya kane ry'isabato yuko amadini yose atubahiriza iri tegeko rya kane ry'isabato yose ngo ni Babuloni hanyuma ese icyo cyo wowe wakitubwira iki ucyumvute uko niko kuri cyangwa hanyuma andi madini yose akaba ari Babuloni uretse bo ni ukuvuga ngo abantu bose batagendera cyangwa se badakurikiza itegeko rya kane wibuke kwezi umunsi w'isabato ikira kiruhuko nyine cyo ku isabato bavuga ko ayo madini yose ari Babuloni ese wowe ibi byemera nk'ukuri ngo ntangiye nkubwira ko Babuloni ubundi bisobanuye ko ari urujijo rushingiye ku ruvangitirane rw'ibintu iryo tegeko naryibajijeho kenshi ariko mbyibazaho nkubwiye ahantu byaturutse kugira ngo nibaze kuri iryo tegeko mu rusengero iwacu twari tumaze kwiga ku cyacumi ariko navuga ko habaye ikosa ryo kutwigisha ku cyacumi bamaze iminsi bari kutwigisha ku gitabo cy'Abaroma aho badusobanuriraga ko ubuntu bw'Imana bwatubatuye mu bubata bw'amategeko
wumva ahantu rwa ruvange rubera ikibazo umaze icyumweru cyose wigisha umuntu ko ubuntu bw'Imana bwamubatuye mu bubata bw'amategeko bityo Kristo niwe sabato yacu ntabwo tukibahiriza umunsi umwe by'umwihariko kuko Kristo ari we sabato yacu ibyo ndabyumvise ndabyakiriye ku cyumweru gitaha unkuriyeyo Maraki urambwiye uti muzane ibya cumi n'amaturo mu nzu yanjye sibyo si icyanditswe kera yes nibuka ko umunsi batwigisha kuri iryo jambo umukozi w'Imana wari mutwigisha yaratubwiye ngo muzane ibya cumi n'amaturo mu nzu yanjye ngo ngaho nimubingerageresha arangije akoresha iryo jambo ngo nimuzane ngo abize itondagura ry'inshinga muzane ni ugusaba cyangwa ni ugutegeka noneho isabato yo ntabwo yari ikiri itegeko ariko icya cumi cyo ni ugutegeka nimuzane aho rero nibuka ko nari umwana muto birancanga ndavuga se harya twabatuwe mu yahe mategeko dusigara mu yahe mategeko urumva rwa rujijo urumva yabo burona ukuntu iteye doko harazamo urujijo rw'amategeko amwe atwaranja afite icyo atwinjiriza ayo ngayo turacyayakombeyeho ariko noneho andi mategeko afite ukuntu atubata afite ibyo adutegeka iyo ayo ngayo urebye twayabatuweho ubwo se koko urwo si urujijo ariko ijambo ry'Imana riravuga reka yenda mpite nkusomera iki cyanditswe kiri mu Bagalatiya utumye numva aricyo nagusubirisha ntabwo nshaka kuvuga ku idini rimwe by'umwihariko kuko buri madini yose agira bene utwo tuntu ugasanga abatari ku isabato bari ku cyacumi abatari ku cyacumi bari ku mirimo runaka mbese twananiwe kwakira Kristo ngo aduhindukire gusohora kw'amategeko ugasanga hari bimwe twubakiyeho ibindi ntidushaka kubifata dusigaye dutora mu mategeko y'Imana nk'abatora ibishyimbo or iki cyanditswe cyo mu Bagalatiya ibice bitatu kitubwira ko uba muri ayo mategeko azabeshwaho nayo icyakora koko nayubahirize yose ntagire na rimwe akuramo ahere ku bitambo akurikizeho ntunambwire isabato imwe habagaho amasabato ngira ngo ntandi akurikizeho amasabato y'ubutaka akurikizeho amasabato y'imyaka akurikizeho nagera ku bya cumi atanga ibya cumi byose uko ari bine ntambwire ngo ari gutanga icya cumi kimwe nubishaka iki cy'icya cumi cyo tuzanagikoreho ikiganiro cy'umwihariko umva icya cumi icyo cyo tuzagikora ikiganiro cyacyo ndabyumvise ahubwo birakomeye wa mugani dusobanukirwe neza abantu bamenye icya cumi se gikwiriye gutangwa ubundi se bwo gitangwe gute ese ubundi amadini kabishishikariza abantu cyane kugitanga bakabyerekana nk'aho ari itegeko ubundi ni itegeko niba ari itegeko rero niba abantu badakurikiza iryo tegeko kandi itegeko ry'Imana nta discretion ibamo ubwo ni ukuvuga ngo bazarimbuka rero batagitanga nibura niba ari itegeko ry'Imana reka tugitange uko rya tegeko ryabivugaga yego tujye muri iryo tegeko dusesengura ibyo bya cumi byose byabagaho tubitange uko Bibiliya yigishaga kubitanga wiselegisiyona kimwe ngo ube ari cyo unyigisha gutanga cyo muri Maraki igitangaje kiriya cya cumi cyo muri Maraki uzasanga atari n'abana ba Isirayeli bagitangaga nitujya mu bya cumi uzasanga atari abana ba Isirayeli bagitangaga kiriya cya cumi cyajyaga mu nzu y'Imana i Yerusalemu ni icyo bitaga dime de dime icya cumi cy'ibya cumi umurewi yegeranyaga ibya cumi byose yakiriye agakuramo icya cumi cyabyo icyo ni cyo yajyanaga mu nzu y'Imana i Yerusalemu abana ba Isirayeli ntabwo bajyaga bajyana ibya cumi mu nzu y'Imana babihaga umurewi w'iwabo yego umurewi w'iwabo niwe wenyine wajyanaga icya cumi mu nzu y'Imana i Yerusalemu none baratubwira ko aribo barewi ariko bakanatubwiraho kugira ngo babe aribo bajyana rero icyo cya cumi cy'abarewi ni twebwe duhindukira tukakijyana none se ubwo ntibicuritse urumva ni ikibazo gikomeye reka icya cumi gise ntaba gicumbitse kuko n'ubundi iyi topiki tugiye kuganiraho ni ibyo byose tuzagenda twinjiramo turebe icyo bita urujijo icyo ari cyo urujijo mu itorero urujijo mu madini urujijo mu bantu ku buryo abantu bamenya urujijo urwo ari rwo mbere y'uko udusomera ahandi mu Bagalatiya warutubwiye
twashakaga kugira ngo udufashe. Ese Bibiliya harahana igaragaza iri jambo Babuloni? Ese byari byagenze gute ubundi? Bibiliya mu by'ukuri inshuro ya mbere ivuga ubwami. Bwa mbere Bibiliya ikoresha ijambo ubwami, bwari ubwami bw'Ababuloni. Kuko Imana yaremye Adamu na Eva, irabarema ibashyira muri Edeni, irababwira ngo nibatware. Ariko uburyo bari gutwara ntabwo yari ibi bintu biri piramidali. Urabona uburyo Babuloni yubatse, n'ikizakubwira ko uri muri sisiteme y'Ababuloni ni uko uzasanga hari sisiteme ya piramide. Sisiteme ya piramide iteye itya, turaza kubisoma mu kanya muri Bibiliya. Ni ukuvuga ngo muturuka hasi muri benshi, ariko uko bizamuka hakaza kugera agasongero kari hejuru, ni triangle kwa. Donko ntago mungana, uko muzamuka piramide igenda yiyegeranya, ariko ababo hasi baratwarwa n'abahariya mu gasongero. Ntabwo rero Imana yigeze ishyira Adamu na Eva muri piramide muri Edeni, ahubwo yabashyize muri Edeni babwira gutwara ibindi bintu byose biri ku isi. Ahantu byaje gupfira Babuloni zamo ni igihe umugabo witwa Nimurodi. Umugabo witwa Nimurodi yaje kugira igitekerezo, ujya wumva bavuga ikintu cyitwa Nouvelle Ordre Mondial. Nimurodi yaje kugira igitekerezo cyo gushyiraho indi Nouvelle Ordre Mondial. Impamvu yitwa Nouvelle Ordre cyangwa icyerekezo gishya cy'isi, ni uko cyari kije kuvuguruza icyerekezo Imana yari yarahaye isi. Hanyuma rero uwo nguwo niwe wafashe abantu arabajyana ajya kubashingisha ubwo bwami bwa Babuloni. Nimurodi tumusanga mu itangiriro igice cya cyenda, icya cumi n'icya cumi na rimwe, ariko mu cya cyenda niho batubwira Nimurodi neza uwo ari we. Nimurodi rero niwe watangiye ibyo bintu by'i Babuloni, ariko ahantu hose muri Bibiliya Imana yabwiraga abantu ko batangiye gutana yabigereranyaga n'Ababuloni. Yeremiya yavuze kuri Babuloni bigeze mu byahishuwe, noneho bibakarundura aho uriya muhanuzi cyangwa bakunze kumwita umuhishuzi Yohana we noneho yayibonye. Iyo witegereje mu gice cya cumi na karindwi, arabanza akayireba nawe agatangara kubera ukuntu Babuloni yari iteye ubwoba, ngo arayireba ajya dans l'admiration, niko bavuga mu Gifaransa, arumirwa neza. Iyo wadimiye ikintu ntabwo ari ugutangara gusa, mbese ni kwa gutangara ari kuvuga uti wow, mbega gukomera, mbega ubwami bukomeye, mbega ubwami bw'imbaraga. Ariko muri cumi n'umunani ngo agiye kumva yumva ijwi rivugira mu ijuru rivuga ngo iraguye, iraguye Babuloni ikomeye. Nubwo wari umurwa ukomeye, ariko ibyawo birangira ari ukugwa. Muri icyo gice cya cumi n'umunani ni naho marayika avuga ngo ubwoko bwanjye nimuwusohokemo, ariyo magambo tugiye kuganira uyu munsi. Niba udakeneye ko Babuloni kugwa hejuru, birasaba ko uyisohokamo kugira ngo udasangira nayo ibihano by'ibyaha byabo. Murakoze. Ni ukuvuga ngo ijambo Babuloni rikomoka kwa Nimurodi. Ijambo Babuloni rikomoka kwa Nimurodi, kandi rikaza rivuga nyine ya confusion. Ibintu by'i Babuloni ntibijya bisobanuka neza. Ibintu by'i Babuloni, iyo usengera muri Babuloni haba harimo ibintu by'amayobera matagatifu, haba harimo ibintu by'ubwiru, haba harimo ibintu udashobora kumva. Kandi ikikwereka ko ari Babuloni koko ni uko iyi nzira turimo ijya mu ijuru Yesaya yarayibonye, arangije aravuga ngo hazabaho inzira nyabagendwa. Inzira nyabagendwa ntibamo confusion, ngo iyo nzira izitwa iyo kwera, ngo abanduye imitima ntibazayinyuramo, ngo umugenzi naho yaba umuswa. Igituma muri Babuloni ducanganyukirwa ni uko babitwereka nk'aho ari ibintu bihambaye kubimenya, ariko inzira ijya mu ijuru yo umugenzi naho yaba umuswa ntazayiyoba, kuko umwana w'Imana ari we mucyo muri yo. Ariko muri Babuloni ntahora nk'utuntu tugucanga wumva tutumvikana ukuntu, ukumva kabisa hari ikintu kiburamo, ukumva iyo nzira urimo ntabwo iri nyabagendwa neza. None Karalisi, ni ukuvuga ngo Babuloni iri mu buryo bungahe? Kuko utangiye utubwira Babuloni yo mu gitabo cy'Itangiriro igice cya cumi na kimwe kwa Nimurodi, tujya no mu byahishuwe ku muhishuzi Yohana. Ese iyo Babuloni ya Nimurodi
ihurira hehe niyo Yohana yavuze Babiloni iri mu buryo bungana wavuga ko ni Nimrod yashyizeho urufatiro yatangiye kubaka abandi baraza bubakaho yego Babuloni iyo tubona mu itangiriro ni nayo ikomeza kugera mu byahishuwe ntago ari Babuloni ebyiri zitandukanye ariko iyo tubona mu itangiriro tuyibonirimo uburyo bubiri reka tunahasome Dayeri ubwo hahandi mu Bagalatiya iraza kunyibutsa mpavuge kuko wari wambajije ku bintu by'amadini avuga ko abantu bose bari muri Babuloni kubera itegeko runaka batubakiraho ariko nashaka gusomera uriya murongo wo mu Bagalatiya 3:10 uvuga ngo abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni ibivumi kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikore biragaragara yuko ari nta muntu utsindishirizwa n'amategeko imbere y'Imana kuko ukiranuka azabishwaho no kwizera nyamara amategeko ntagira icyahuriyeho no kwizera ariko rero ubu yakomeza azabishwaho nayo ako ngako rwose yakomeza nayo azabishwaho nayo ariko ubwe ikivume kuko bigaragara ko nta muntu wakubahiriza imirimo yose itegetswe n'amategeko nukuvuga ngo hari nahagera akavuga ngo uwavuze ngo ntuzagira utya niyo wavuze ngo ntuzagira utya ni iki gituma utoranya amategeko y'Imana niba rero wiyemeje gutsindishirizwa n'amategeko yahirimbanire yose utagosoye udatoye uyasohoza ukwangana naho ubundi uraba wishyizeho umuvumo w'amategeko niba rero ibyo utabishoboye emera gutsindishirizwa no kwizera uyoborwe n'umwuka wera kuko abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana icyakora nubigeraho ugahirimbanira amategeko ukabasha kuyasohoza ukwari ubigenza atyo nawe azabeshwaho nayo ni ukuvuga ngo uzajya wishaka n'imbaraga zo gutuma utiba ntabwo kuba tutayobowe tudatwarwa n'amategeko bituma dukora ibyaha bibuzwa n'amategeko ahubwo Tito niwe wavuze ngo Pawulo yandikira Tito mu bice bibiri aramubwira ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse butwigisha kureka kutubaha Imana kose iyo wemeye gutsindishirizwa no kwizera uhabwa ubuntu bw'Imana bugusohoza bugushoboza gusohoza ibyategetswe n'amategeko kandi utari mu byihatamo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse haleluya ariko iyo uri imbata y'amategeko uhora ugenda nk'ugendera ku magi wigengesereye mbese ibyo ngibyo bikuri mu mutwe ni nawe ugomba kubyishoboza ariko ubuntu bw'Imana bugushoboza gusohoza gukiranuka kuri muri Kristo Yesu ubwo bwarabonetse kandi butwigisha kureka kutubaha Imana kose haleluya rero gutsindishirizwa turagufite muri Kristo Yesu kandi iyo usomye usanga twari dufite amategeko ajyanye n'iminsi amategeko ajyanye n'imihango n'imigenzo ayo ngayo bamwe mu bo wambwiraga nabo bemera ko twayabatuweho kuko ntibagitanga ibitambo ntabwo bagikora ya sabato y'ubutaka ngo bamare imyaka 7 bahinga nibarangiza imyaka 6 bahinga uwa 7 baraza ubutaka hari ibintu byinshi nabo batagikora ariko confusion kabisa ugasanga harimo gutoranya ibyo twubaka n'ibyo tutubaka rero ahangaha igikenewe ni ubuntu bw'Imana ese karani isezerano rya kera n'isezerano rishya bihurira he isezerano rya kera iyo usomye mu byanditswe byera usanga isezerano rya kera kuva mu aho ritangirira kugera mu gitabo cyaryo cya nyuma yose byose ryatuteguzaga Kristo ugiye kuza amategeko yari ari mu isezerano rya kera n'ibyahanuwe byose mu isezerano rya kera ndetse n'imihango n'imigenzo imwe n'imwe bakoraga mu isezerano rya kera yose yasobanuraga Kristo ugiye kuza n'icyo aje gukora mu mitima yacu ndaguha urugero nk'umuhango wo gukebwa reka mba ariwo mfata kuko nzi ko nta dini rya gikristo rikigisha bene uwo mugenzo ariko kuriya gukebwa kwasobanuraga gukebwa twari tugiye gukebwa na Kristo mu mitima yacu
none se ubu kuko bakebwaga kiriya gihe tubwira abantu bose ngo abadakebwe ntibazinjira mu bwami bw'Imana kubera iki ubundi tubwiriza amategeko yose iryo ryo tukaryihorera ubu se tubwira abantu ngo nibongere bashyiraho amategeko ya yubire kandi Kristo yaraje kugira ngo asohoze ahinduke yubire yacu rero isezerano rya kera ndumva ari no muri iki gice cya gatatu cy'Abagalatiya babitubwiraho batwereka ko isezerano rya kera ryari rimeze ofite ngo isezerano rishya n'irya kera bimeze nk'amasezerano abiri ngo amategeko no kwizera bimeze nk'amasezerano abiri ngo isezerano rimwe ryahawe Hagari wabyaye Ishimayeli isezerano rya kabiri rihabwa Sara umugore w'isezerano wabyaye Isaka umwana wari uje kurangwa ibyasezeranijwe agereranya rero isezerano rya kera nk'umwana utari uri mu isezerano icyakora waturutse kuri se wo kwizera sogokuru wo kwizera yarangiza hari ahantu agera ngo akamubwira ni muri iki gicera ntunguje icyo kibazo icyo cyanditswe sinagiteguye ariko aho ngaho Pawulo yari arimo yigisha ijambo Imana yabwiye marayika yabwiye Aburahamu amubwira ngo senda inshoreke n'umwana wayo arimo yigisha abizera ngo nabo nibasende inshoreke n'umwana wayo kuko inshoreke n'umwana wayo byasobanuraga amategeko donc inshoreke yari Hagari hanyuma hakaza umwana wayo Ishimayeli ariwe mategeko nyamara Ishimayeli nawe yari mwene Aburahamu ariko Isaka abonetse Isaka wasobanuraga kwizera noneho tugiye kubamo Isaka abonetse Ishimayeli ntiyaba gifite umwanya we mu rugo rwa Aburahamu uri kubyumva nubwo Ishimayeli ari umwana wa mbere watumye Aburahamu yitwa data yitwa umubyeyi yitwa papa nk'abandi bose ariko igihe Isaka umwana w'isezerano yari amaze kuvuka Pawulo atwigisha neza ko icyo cyanditswe ndaza kukikurebera ntiguhembe ugishyire muri description kugira ngo abantu baze kukisomera ariko igihe Isaka yari amaze kuvuka ngo marayika abwira Aburahamu kubera agahinda Sara yari afite ko kubana n'inshoreke ngo aramubwira ngo sendi inshoreke n'umuhungu wayo ngo kuko umugore w'isezerano nawe yarabyaye haleluya ubu rero ni igihe cyo kubana n'umwana w'umugore w'isezerano ya Imana igumushye cyane gituma nkubajije kubireba n'isezerano rya cya isezerano rishya nubwo tutinjiyemo cyane wenda nabyo tuzabikora ikindi kiganiro nuko ibi nabyo biri mu biteza confusion mu bayoboke b'amadini atandukanye kuko urumva bamwe bibanze mu isezerano rya kera mu mategeko abandi nabo bageze muri shya ugasanga ntago ari kwemeranya n'abari mu mategeko y'isezerano rya kera ibyo nabyo bizanye confusion kuko niba bamwe bibanda ku isezerano rya kera bakaza no muri ya mategeko twabonye icumi Imana yahaye Mose nubwo bamwe abadivatisi bakunda kubivuga reka tujye tubivuga kuko n'ubundi nyine ni amadini vuga yuko ari amategeko yanditswe n'urukiri rw'Imana ategeza kurwaho n'umunsi n'umwe wakiretse amategeko y'imihango yonyine niyo yavuyeho hari inzira nyinshi bifashisha bareba ariko ukibaza ukuntu abantu bamwe bari mu isezerano rya kera abandi bakaba bari mu isezerano rishya ugasanga barahora bahanganye muri ubwo buryo ni nayo mpamvu uyu munsi rero twifuje kugira ngo dutangire iki kiganiro cyo gusohoka muri Babuloni ngo twatangiye tuyivuga ngeza aho ushaka kukubaza ese ni ibiki bimwe mu biranga Babuloni ese ubundi uyu munsi Babuloni ni iki nkuko twabonye ko ari urujijo turagira ngo noneho ufokasinge uvuga izina cyangwa umubiri wirebana n'ubuzima tubamo buri munsi kuko tubuze urujijo gusa abantu ntibasobanukirwa ibyo ari byo ahubwo noneho uyu munsi Babuloni wayita iki kuko tubonye i Babeli cyangwa se kwa Nimurodi ari umunara bubatse wa Babeli Yohana akaba yarabigarutse akavuga ngo ni mu isoko Mose ni wa munara w'i Babeli Imana yabwiye Yohana ngo nabwira abantu bawusohoke Mose wari ugihari uyu munsi Babuloni ni iki urwo rujijo ni ibiki bigaragaza urujijo muri ubwo buryo mu yandi magambo reka mbanze nsome iri jambo riri mu itangiriro igice cyaho cya 11
kuko riraza kumfasha gusobanura neza icyo baburona aricyo. Turahera ku murongo wa mbere, tugeze ku murongo wa karindwi. Ijambo ry'Imana riravuze ngo isi yose yari ifite ururimi rumwe n'amagambo amwe, bagenda berekeye iburasirazuba babona ikibaya kiri mu gihugu cy'Ishinari barahatura. Irana bati, mureke tubumbe amatafari tuyotse cyane kandi bagira amatafari mu cyimbo cy'amabuye bakayafatanisha ibumba. Muri Bibiliya y'Igifaransa hano handitse ibumba, handitse sima, donc on y sima. Bakayafatanisha ibumba mu cyimbo cy'ibyondo, baravuga bati, mureke twiyubakira umudugudu aho ngaho kugafate. Akambi ikintu cya mbere bagombaga kubaka muri Babuloni ni umudugudu inivire, cyangwa se umujyi runaka. Mureke twiyubakira umudugudu, noneho muri uwo mudugudu twubakemo inzu ndende y'amatafari izagere ku ijuru, kugira ngo twibonere izina rimenyekana, twe gutatanira n'isi yose. Urumva ikintu cyari kigiye gutuma bubaka iyo nzu, kugira ngo biyubakire izina, kugira ngo babone izina rimenyekana n'isi yose. Numvisemo ibintu birahubwo umunara ugiye gukora ku ijuru. Ntabwo nkumvise. Numvisemo ibintu bibiri bikomeye ahubwo. Numvisemo icya mbere kubaka izina, icya kabiri kudatatanira ku isi yose. Aha, aho rero ndaje nkwereka uburyo umuntu ashaka kuvuguruza Imana agashaka gukora neza neza. Nakubwiye ko iyo ari yo Nouvelle Ordre Mondiale ubundi itangirira. Ikintu gituma iyo ari yo Nouvelle Ordre Mondiale ni uko hari Ordre Mondiale Imana yari yaratanze. Igihe Imana yari imaze kurimbura isi yo ku bwa Nowa, abari barokotse hari ordre yari yabahaye, hari icyerekezo yari yabahaye. Ariko hanguhagurukiye undi mugabo, namubabwiye ni Nimorode mu gice cya cyenda, aravuga Nimorode. Ndetse abasobanuzi ba Bibiliya kuko Nimorode bavuga ko ni mwene Kushi. Ubundi hari ibindi biganiro tuzagirana, urabizi tuzavuga cyane kuri Afurika, ariko ntabwo ushobora kuvuga kuri kudahereye kuri Nimorode. Reka kandi ko tukabwira abantu ahubwo tugatera amatsiko abadukurikiye kuri Aeron TV. Dufite ikiganiro tugiye gutangira kirebana n'ubuhanuzi kuri Afurika, cyangwa se Afurika mu buhanuzi. Rero murabi hafi muzumve Afurika mu buhanuzi. Ni ubuhe buhanuzi buyivugwaho se bivugwa muri ubwo buhanuzi? Twakomeje cyane. Mu by'ukuri iyo tubona nyine isi, tuyibona Uburayi bumeze uko bumeze, uku Amerika imeze uko imeze, tukagira ngo Afurika yahoze ari ntazi nigira. Ariko Afurika ifitanye amateka n'iyi si. Afurika ifite ibintu bitangaje yakoze mu isi. Ndetse ntushobora kuvuga Afurika utavuze Nimurode, kuko murabizi ko batwita bene Hamu twebwe abirabura. Bavuga ko dukomoka ku muhungu wa Nowa witwaga Hamu, kuko Hamu yabyaye abahungu batatu harimo Misirayimu, ari we se w'Abanyamisiri. Abajyaga bavuga Misiri batazi impamvu ni umuhungu witwa Misirayimu wabyawe na Hamu. Abyara Kushi, ari we se w'Abanyetiyopiya. Muzi ko kwa Etiyopiya yahoze yitwa ubwami bwa Kushi. Abyara na Puti, yabyaye abana bane nako. Abyara na Puti, Puti ari we se w'abanyakare agace ko muri Sudani. Hanyuma abyara n'umuhungu we w'abucura witwaga Kanani, ari bwo buriya butaka Isirayeli ituye uyu munsi. Buriya butaka ubundi bwahoze bufashe kuri Afurika mbere y'uko baza gucukura icyo bise Canal de Suez. Kanani de Suez niyo yomoye Kanani kuri Afurika. Bituma urebye nujya no ku ikarita uzabona barabuze aho bayishyira. Bananiwe kuyishyira muri Aziya kuri Afurika cyane. None si muzi ko igihe abana ba Isirayeli bari muri Egiputa, hari inzira y'amaguru yabashaga kubakura muri Egiputa ikabageza i Kanani. Yego. Ariko Imana ngo ihitamo kubanyuza iy'ubutayu. Yibizigo kabisa.
Ibanyuza rero iyo ubutari kubw'ibyo bagombaga kubonera ni donc nibyo bagombaga kwiga bajya gusoza urugendo rabwira ngo wibuke imyaka 40 iyo nakunyujije mu butari ngo kugira ngo nkugerageze nkumenye kuzanyuba iyo banyuri y'amaguru ntago byari gukunda byasabaga ko banyuri y'ubutari hanyuma rero Kushi yaje kubyara umuhungu witwa Nimurode Nimurode bibiri iratubwira ngo yari umuhigi ukomeye imbere y'Uwiteka abasobanuzi benshi ba Bibiliya bavuga ko kuba umuhigi ukomeye imbere y'Uwiteka nuko atari umuhigi w'inyamaswa ahubwo yahigaga lezame z'Uwiteka yahigaga ubugingo bw'abantu mu yandi magambo yari umurozi Nimurode donc ijambo ngo bakoreshaga bashaka kuvuga le chasseur des âmes umuntu uhiga ame si ubugingo umuntu uhiga ubugingo bw'abantu kubw'ubundi bwami mbese yari umuntu ubasha gukorana n'imyuka mu buryo bukomeye ari nayo mpamvu igihe yatangaga igishushanyo mbonera cyo kubaka umunara yababwiye kubaka kugira ngo uwo munara ukore ku ijuru ariko se ku ijuru tuyobewe imyuka iba mu kirere iyo myuka rero Nimurode we yari amenyeranye nayo arangije ashaka kububakira umunara uzabakoza kuri ya myuka ya yindi ba mu kirere bagatangira bagakorana ariko hari ibintu bibiri hari ikintu mbajije ngo ni ibiki bigize Babuloni igizwe n'umudugudu ikagirwa n'umunara uriya munara akamaro kawo nuko uzagenda ugakora ku ijuru tusikiyeho rijiye ibintu byose bijyanye n'iyobokamana nibyo uriya munara wasembolizaga muri Babuloni hanyuma umujyi wasembolizaga ibintu byose bijyanye na politiki donc systeme y'i Babuloni yari systeme ije gufatanya politiki n'iyobokamana ku buryo bikora ikivange utabasha kuvangura ku buryo muribuka Paulo yigeze yandikira Abaroma muri kiriya gihe yabandikiragamo ubwami bw'Abaroma nibwo bwami bwari bukomeye ku isi ku buryo igihe cyose Abaroma bakijijwe byarabananiraga kwitandukanya n'abandi Baroma basanzwe basohoke muri bya byubahiro byo kumva ko Abaroma ari abantu bakomeye basohoke muri kwa kwiyumva nyine nk'umuroma ukitwara nk'umuroma arangije arabandikira mu bice bya 8 arababwira ngo ntimukishushanye n'ab'iki gihe mu Kinyarwanda iyo bavuze ab'iki gihe kenshi twumva abajene twumva abantu bambara gutya twumva abantu bagenda gutya ariko nusoma mu Cyongereza uzasanga yarababwiraga ngo do not conform yourself to the pattern of this world the pattern ntugirane partenariat ntugirane partnership yego n'ubutware bw'iyi si to the pattern of this world ntugirane partnership n'imikorere n'imibereho y'iyi si isanzwe ngo ahubwo muhinduke rwose kuko kugira ngo umuroma akizwe n'uburoma bumushiremo byasabaga ko ahinduka rwose agize umutima mushya apana umutima w'abaroma apana umutima wo kwiyumva nk'ikitabashwa kuko ari umuroma oya muhinduke rwose mugize umutima mushya icyo rero ni ikintu Babuloni yaje gukuraho iravuga iti reka da twebwe noneho tubanze twubaka umudugudu noneho hagati mu mudugudu dushyiramo n'umunara bizakorana umudugudu n'umunara umudugudu uzajya tugera umunara uzajya tugerera ku ijuru hanyuma uwo munara kandi mu gifaransa bakoresha ijambo ngo batisson nous un tour dans le sommet touche au ciel dans le sommet donc yari tour wari umunara bagomba kubaka agasongero kawo gusa kakaba ariko agakora ku ijuru byari ndi nababwiye bimeze bityo ndumva ibimenyetso hari aho mubizi agasongero konyine niko kagombaga gukora ku ijuru umunara wuzuye abaririmbyi umunara wuzuye abanyamasengesho wuzuye abavugabutumwa wuzuye abadiyakoni ariko agasongero k'uwo munara niko konyine kagomba gukora ku ijuru wabyumvise niho rero Babuloni yimutse imikorere ya Babuloni irimuka umunara wa Babuloni nawe urimuka uza mu nsengero zacu ibyahoze ari ministeri za ministeri eshanu aho kugira ngo bikomeze bibe kugira ngo zihinduke ko umuntu wese yahawe umuhamagaro kugira ngo abera bose bafashwe ahubwo bihinduka amapozisiyo habanza bishop apotre agakurikira bishop agakurikira pasteri agakurikira inde hariya
buriya ni umudiakoni bikagenda bihinduka amapozisiyo ku buryo tunayarwanira. Njyewe ubwanjye nkaba nzi ko ntigeze mpamagarirwa kuba umushumba kuko ntashoboye kwita ku bantu, ariko kuko ubushumba butakira umuhamagaro ahubwo bwabaye pozisiyo, bwabaye nk'ipeti, dusigaye tumeze nk'igisirikare cyo mu isi, aho uva kuri suriyetona uba riyetona uba kapiteni uba gutyo gutyo ugenda uzamuka uzamuka mu itorero. Nuko twagiye tugira ya mihamagaro, ibyahoze ari imihamagaro tubihindura amapeti neza ku buryo uburyo bwose nitwara mba ndimo nihatahata muri izi nguni za Babuloni ngo ndebe ko nanjye nagera mu gasongero nkakora ku ijuru. Nimuzasanga abantu baje gukizwa ariko bakirijwe muri sisiteme y'i Babuloni bibagirwa ko umwenda wari ukingirije ahera watabutse, kuko baje binjirira mu munara, umunara ufite agasongero, agasongero ariko konyine katugerera ku ijuru. Ugasanga umuntu niba afite ikibazo ntashobora gusenga, ntashobora aho i Burayi ho nyine ibindi. Dufite abakozi b'Imana rwose akubwira ati amutelefone ati Imana irambwiye ngo nkugira aha n'aha nyoherereza itiki. Nari nzi ibyaha muri Afurika ariho bavugana, ahubwo namwe abadiaspora muri iyo ngiyo ngo nimubohereze. Ni nabo mu Rwanda ariho baba telefona hano. Okay. Umuntu wo mu Rwanda mwasenganye kera mwigeze nko guhurira ku musozi aragutelefona ati mwene data mbega ikigeragezo mbonye, ati ntabwo nakimenye neza ariko Imana yambwiye ngo mufatire ayirindwi, yitwa ngo iki ahandi Kanyarira, vuara, Kanyarira ye ni instari na utayizi. Ati mufatire ayirindwi Kanyarira. Ubwo nawe muri ya na yivete ukabukira ngo ni mwene so koko ni umuntu ukugiriye agahinda uti yo mwene data Imana iguhe umugisha rwose ya unsengere ubwo ya icyo Imana yamuhishurira urambwira. Ati ni ukuri pe, ati nahise nyatangira, ati ubu nguhamagaye ngeze ku munsi wa kabiri, ati gusa nyine ngomba kujya nyine aho ngaho Kanyarira ariko nta tike mfite, ntacyo gusigira abana. Ubwo rero waba ufite umutwe utekereza ukaba wumvise icyo ashatse kukubwira, ukaba umenye naho ryayerekwa yagize ryakomotse. None karabikira ese uyu dusomeye muri uriya munara w'i Babeli kwa Nimrodi, nsomye kuri uyu munara w'i Babeli hanyuma Babuloni yo kwa Nebukadinezari ari amabukarudaya yo yabihuriyehe n'iyo Babuloni cyangwa se Babeli yo kwa Nimrodi? Ese yabihuriyehe n'iyi ngiye turi kubona batangiye kwinjira muri rebana n'iyobokamana ivugwa ari mu byahishuwe? Babuloni yo kwa Nebukadinezari yari igizwe n'iki? Aha rero niho uri buhite wumva neza neza bya bintu byabaga kuri ba Danieli, bya bintu byabaga kuri ba Saduraka, Meshake na Abedenego. Kuko Babuloni tugomba kuyumva mu buryo bubiri. Babuloni Daboro ni ahantu kandi tugomba kumenya ko aho hantu hose aho hantu twese niho twasohotse. Sogokuruza wacu Aburahamu niho yari ari muri Uriya Bakarudayi. Igihe Imana yashakaga kumuhamagara irabanza iramubwira itumva Aburahamu we banza usohoke muri Uriya Bakarudayi. Ubundi iyo Imana iguhamagaye ikintu cya mbere gukorera ni ukugusohora muri Uriya Bakarudayi. Biratworohera rero gusubirayo kuko niyo nkomoko yacu twese. Kiriya gihe sogokuruza Aburahamu twese twari tukiri muri we adusohokana muri Uriya Bakarudaya, ariko akantu gato gusa abasha kudusubizayo. Bibiliya itubwira ngo iyo turi iwacu mu mubiri ntabwo bishoboka ko twanezeza Imana, kuko iyo turi iwacu mu mubiri twongera gukururwa na Babuloni twasohotsemo, twongera gukururwa na ya Babuloni twahozemo kera. Babuloni rero ni ukuyumva mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ubwami fizike nyabwo bwari buhari koko, ni ahantu hitwa Babuloni habayeho hagize ubwami, ariko fondateri w'ubwo bwami ni uyu mugabo witwa Nimrodi. Yego. Hanyuma rero nyuma ya Nimrodi
Imana yabatatanyije indimi bamwe baragenda ariko abandi nabo basigaye i Babuloni, Babuloni irakura ihinduka ubwami, buza kuzazamo ba Nebukadinezari, buza kuzazamo nyine abo bandi bose tuzi b'i Babuloni. Ariko mu gukura Babuloni nk'ahantu ntabwo yigeze itakaza ya mentalite ya Nebukadinezari, ya Nimurode, ya myumvire ya Nimurode yuko hagomba kuba umudugudu ariko uwo mudugudu ukagira n'umunara. Niyo mpamvu wajyaga kubona ukabona umwami ni we uhindutse Imana, bagakora igishushanyo umuntu atakiramya bigahinduka ikibazo. None se kuramya no gutwara igihugu byari bihuriye he, ku buryo umwami bamubwira bati urakora igishushanyo umuntu utakiramya uwo nguwo araza gutabwa mu muriro? Urabibona ko yari ya sisiteme y'uruvangitirane aho politiki na religio bivanze, ku buryo umuntu atabasha kubivangura, umwami akaba ajuwa role y'umwami na role y'umutambyi. Ku buryo kutungira igishushanyo umwami yashyizeho cyari ikibazo gikomeye cyane kibasha gutuma utabwa no mu muriro, kuko fondateri wa Babuloni ntabwo yubatse umudugudu gusa, ahubwo yubatse n'umunara mu mudugudu. Ubwami bwose bwamukurikiye bwa Babuloni bwagendeye kuri icyo kintu cy'umudugudu n'umunara mu mudugudu. Ibyo bintu ntibyigeze bisigana, kandi niyo nabyo ni nayo Babuloni dusanga mu byahishuwe. Kugira ngo mpite mbifatanya, iyo ugiye mu byahishuwe 13 batubwiramo inyamaswa ebyiri. Ziriya nyamaswa ebyiri nta n'imwe yari ihanganye n'indi. Habanje iya mbere zivuye mu nyanja iraza, iriya nyamaswa n'usoma neza uzabona ko ariyo guverinoma mondiale ya mbere. Nusoma mu byahishuwe 13 niyo guverinoma bagiye kutwereka mu minsi mike cyane iri imbere rwose. Muri iyi tewana twebwe tuzayibona niba tudakoze impanuka mu minsi mike, niyo guverinoma bagiye kuzatwereka muri iyi minsi iri imbere mike cyane. Ubu uyu munsi wakubaza ngo perezida wa guverinoma mondiale ninde, ntabwo tumuzi. Ariko iyo urebye uburyo isi yose yumvikana ku kintu kimwe kigahita gikoreka ako kanya kandi kikagendera kimwe mu isi yose, ubona ko ubuyobozi bw'isi bwo burahari. Hasigaye kubutwereka bakatwereka bati nguyu perezida mondiale. Ariko abana b'Imana basomye ibyanditswe byera bazi neza ko sisiteme y'iriya nyamaswa izava yavuye mu nyanja irakora cyane igeze kure. Dusigaje kubona ka gahembe kayo kagiye kuzamera gatuka Imana, gafite amagambo yo gutuka ibyimi, yo gutuka Imana ngo kagahabwa kurwanya bera no kubanesha. Uzaba yoboye iyo guverinoma uwo nguwo nguwo niwe dutegereje. Ariko iriya nyamaswa yavuye mu nyanja yaje ikurikiwe n'inyamaswa ya kabiri, ngo iyo nyamaswa ya kabiri ihabwa gukora ibikomeye n'ubutware bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo, dans sa presence. Ntabwo habanje kuvaho inyamaswa ya mbere ngo hazi ya kabiri, ahubwo zabaye inyamaswa ebyiri icyarimwe zikorera hamwe. Ngo kandi inyamaswa ya kabiri yayindi yavuye mu gitaka ngo yari ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama, wayirebera inyuma ukavuga uti ubukristo ni ubu, ariko yavuga ukamenya ko ari cya kiyoka kiri kuvuga. Niyo mpamvu Dawidi yigeze kwandika aravuga ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Niba ijambo ry'Imana ritari mu mutima wawe, ikiyoka nikivuga uzananirwa kumenya ko ari ikiyoka ukurikira mu mahembe w'intama, kuko urebeye inyuma n'ubukristo pe bwa nyabwo. Ariko iyavuze Yesu niwe wavuze ngo ibiva mu muntu nibyo bihumanya, yavuze ntumenya ko ari umwana wa Satani nyakuri. Hanyuma iriya nyamaswa yavuye mu gitaka rero niyo wa munara w'i Babuloni. Hanyuma iriya nyamaswa yavuye mu nyanja ya yindi yasohotse bwa mbere niyo wa mudugudu w'i Babuloni. Niho nagira ngo nguhurize, kandi ngiyo Babuloni igiye kuzangwa, kuko Babuloni igiye kuzangwa igizwe n'ibyo bintu. Donko nakubwiraga nti ikintu cya mbere Babuloni yahoze ari ahantu n'ahantu fisiki, ariko kandi Babuloni ni na sisiteme. Babuloni turi kuvuga ahangaha twebwe ni sisiteme, kuko noneho iriya nyamaswa yo nka sisiteme ya Babuloni yo noneho izakurikirwa n'isi yose
ntango bikira ahantu hamwe ahubwo ya system ya Babuloni yaragiye ikwirisi yose iruzura ngo abantu bose barayikurikira ngo umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo yakurikiye iyo nyamaswa kandi ayitangariye neshatu hari Babuloni ya Nimrodi iyo bayita ni Babel akaza Babuloni yo kwa Nebukadinezari hari mu Bukaludayi cyangwa se muri Iraki hakaza Babuloni noneho ivugwa na Yohana noneho mu gitabo cy'Ibyahishuwe none wiriya ivugwa na Yohana rero yo ni sisiteme ariko nyine ni sisiteme ya indi yo kwa Nimrode sisiteme yo kwa Nimrode ni y'ubwami bw'abi Babuloni n'ubundi bwakomeje kwimiramo ba Nebukadinezari hanyuma birakomeza noneho ubu iyo sisiteme igiye gukwira nako yakwiriye isi yose ikindi kintu nshaka kukwereka kuri iyi Babuloni ya Nimrode warumbiye ngo hari akantu wumvisemo reka nkusomere mu byahishuwe mu itangiriro igice cya cyenda umurongo waho wa mbere ngo Imana iha umugisha Nowa n'abana be irababwira iti mwororoke mugwire mwuzure isi yumva ko Imana ibabwiye ngo nibagende buzure isi bayikwire umva Nimrode rero w'icyo yababwiye hahandi mu gice cya 11 twasomye Nimrode yarababwiye ngo mureke twiyubakire reka mpere ku murongo wa kane ngo mureke twiyubakire umudugudu n'inzu y'amatafari ndende izagere ku ijuru kugira ngo twibonere izina rimenyekana twe gutatanira gukwira isi yose Imana yatanze icyerekezo cyo gukwira isi yose Nimrode ati muramenye tudatatanira gukwira isi yose tugume hamwe twikorera akantu kamwe tuvuga ururimi rumwe tugira icyerekezo kimwe ibintu byose bibe bimwe ariko muri uko gukora ibintu bimwe Imana yo yari yarabaremeye kugira ngo bakwire isi yose bo noneho bavuguruza Imana kugira ngo bibumbire hamwe sinzi niba abantu bari kubona uburyo isi irimo igenda ihinduka umudugudu ku buryo abantu twese dusa n'abavuga ururimi rumwe iyo uvuze amafaranga ntawe utumva urwo rurimi ubu ngubu urahagarara hano ukavugisha uri mu Rwanda ubu turi kuvugana urabona ko isi yo yamaze kuba umudugudu ariko ikintu Nimrode yakoze kwari ukuvuguruza icy'Imana yashyizeho ikintu sisiteme ya Babuloni irimo ikora ubu ngubu ni ukuvuguruza amahame kuko nk'uko nakubwiye nouvelle ordre mondial iza kuko ije gukuraho ordre yari isanzweho y'Imana Imana hari ordre mondial yatanze itanga uburyo abantu bakwiye kubaho igira amategeko yanatiriho abantu ariko ubu ngubu muri nouvelle ordre mondial ya konfisiyo kwa gucanganyukisha abantu ibintu byose byabaye uruvange nta kintu kikiri natirere wa mugore Imana yaremye Eva ikamwita nyina w'ibifite ubugingo byose nyina w'abafite umubiri bose ubu ngubu hatorwa itegeko rimuha uburenganzira bwo gukuramo inda wa wundi wari nyina w'abantu uri umuhotozi w'abantu kandi biremewe Babuloni irateye rwose irubatse nta kibazo ni Imana yavuze ngo ntimukica abantu oya ntabwo ukiri nyina w'abantu gusa ubu waba n'umuhotozi w'abantu nta kibazo iryo tegeko urabizi ko hano turigira uzi ko naho barivuguruje abagore bajya mu muhanda kwigaragambya ngo bababujije kujya bihotorera abana ngo gukuramo inda ni duruwa hari ibintu ubona ubundi nta urabona ko ntari uwa kera cyane ariko kimwe n'abandi bantu tunganya imyaka ndetse n'abantu yewe bafite imyaka 10-10 n'ingahe twese twavutse tuzi ko umuntu avuka ari umuhungu undi akavuka ari umukobwa bikaba birangiriye aho ariko Babuloni kuko igomba kuvuguruza icy'Imana yashyizeho cyose ubu twebwe mu marangamuntu yacu hari indi jare hari jare yitwa itsi ntabwo hakiri ingabo ngore gusa hari na X kuko X ikubiyemo ibintu byinshi X ikubiyemo umuntu wavutse nkanjye ari umukobwa ariko yakura yagira imyaka ingaha kumva si umukobwa neza akaba yatigewe je suis dans le mauvais corps ndi mu mubiri utari uwanjye urabona njyewe niyumvamo ko ndi umuhungu ariko sinzi Imana yaranyobeje nyereka mu mubiri w'abakobwa kandi ndi umuhungu ubwo uwo nguwo iyo ugiye kumuvuga ukavuga shi abana gufunga da
uko we yakubwiye ko ari umuhungu se docteur droit ni iki kiguha uburenganzira bwo kumwita umukobwa ngo nuko ngo afite amabere ngo nuko ateye gutya iyo ni discrimination bana gufunga hakaba noneho abandi bita aba transgender abo ngabo bo aba yaravutse ari umuhungu cyangwa ari umukobwa ariko noneho agashaka guhindura n'umubiri we akagenda rwose nk'ubu nkagenda bakantera hormone nkazana ubwanwa amabere bakabaga ibijyanye n'ibitsina bakabihindura byose ku buryo ejo twahoze tureba aka documentaire k'umugabo ufite ubwanwa ufite ibigango nyine ufite amatuzu ubona ari umugabo w'umunyabigango tugiye kubona tubona umugabo aratwite se ibi ni ibiki barimo basobanurira mu makuru ko mu by'ukuri yavutse ari umukobwa aribagisha ubwo ngo ni umutransi ngo ariko ngo utaragize ute bifite amazina muri iyo jare ya X harimo ibintu nka bine ngo ni umutransgender wagiye baramubaga bamuhindura umugabo ku buryo agaragara inyuma ariko ntibamukura nk'iterisi asigara nyababyeyi asigara afite kapasite nyine nk'iy'umugore yo gutwita none kuko yashakanye n'umugabo mugenzi we ubu baratwite rero donc uwo mwana azavuka afite abapapa babiri ariko umwe mu bapapa yaramutwise akanamubyara urumva ya confusion nakubwiraga none se matrice niyo bamuteretsemo oya yavutse ari umukobwa hanyuma aragenda baramubaga ariko mu kumubaga ababuza gukuramo imyanya ye yo kwibarukiramo ku buryo aracyafite uburyo bwo gutwita ariko afite ubwanwa afite impwemwe amabere bamazeho afite ibi bya bintu byaharya babyita ngo iki gutya ntibipinya rwose murabona ukabona ni umusore wamukubiti ngo umukagwa hirya iriya ariko mw'imbere ni umugore ubu rwose aratwita arakuri wagiye kubyara reka ibinyamakuru by'isi yose byahuruye kuko ari we muntu wa mbere umeze gutyo ugiye kubyara nakubwiraga oya ni umunyamerika tuyigarukiye gato noneho rero Clarisse atubwiye ati Babuloni igizwe n'ibintu bibiri umunara n'umudugudu turashaka kugira ngo twinjire neza kugira ngo natwe wa mugani twe guteza abantu iyo confusion yo kubabera urujijo kuko turashaka kubakura mu rujijo ahubwo duhere ku cyitwa umunara kuko nicyo waba n'ubundi nabayisa nkaho w'umufokasinga noneho tuzakurikizaho noneho umudugudu tugiye guhera ku munara ese uyu munara ni ibiki biwugize kugira ngo ugende uvuge ido n'ido amazina yabyo kugira ngo abantu babyumve neza uyu munara rero uyu munara mu by'ukuri nari ngiye kuvuga ngo nta hantu twakura ifoto yawo ngo tuwubone ariko ushobora kugugoringa hano hari amazu agiye yubatse suforume y'umunara w'i Babeli ushobora kwandika Paruroma Europei Strasbourg neza yubatse nka wa munara kugera n'aho aho umunara watangiye gusenyukira bakwereka umeze nk'uri gusenyuka niko nicyo gishushanyo mbonera cya Paruroma y'i Strasbourg uriya munara rero mu by'ukuri wari ufite igishushanyo mbonera bagombaga kubaka umunara nyine ukazamuka urumva uko umunara uzamuka ntabwo abantu baba bari kuri etaje zimwe ugizwe n'ama etaje atandukanye ibyo bita amadogere reka mba ariko mbivuga abantu bajya mu bintu bya inisiyasiyo nk'abaforomasoniki babyita amadogere atandukanye uri kuri etaje yo hasi ntangana n'uri ku ya kabiri ntangana n'uri ku ya cumi gutyo ariko abo bose nubwo bimeze bityo bakazasumbwa noneho na ba bandi bari mu gasongero urabona ko aba bantu mu gihe cyabo bubakishaga amabuye batoye hanyuma bagafatishamo ibyondo kugira ngo amazu afatane ariko bibiliya yatweretse ko bo
bahisemo kubakisha amatafari baranayatwika kugira ngo bikomere kurushaho ngo aho kugira ngo noneho bashyiremo ibyondo bashyiramo isima kuko uyu munara niwo wagombaga kuba umeze nk'ibindi bintu bamenyereye kubakiraho noneho ariko uwo munara barawuzamura bawugejeje hejuru utaragera aho bifuzaga imana confusing indimi zabo baratatana nyuma y'ibinyejana runaka rero haje guhaguruka abantu urumva babandi bubakaga n'abubatsi ariko ntibabashije kugera icyo bashaka kugeraho noneho haza guhaguruka abandi biyitsa abubatsi nyabo de francs-maçons abubatsi nyabo abo twita abaframaso cyangwa freemason bo baza noneho baje gusoza icyatangiwe na ba bandi urabona ba bandi barubatse ntibagera ku gasongero ariko abaframaso bo bubatse baje bakita gute ikimenyetso cyabo cyangwa ikirangantego cyabo ari ka gasongero ba bantu batubatse abantu biriya bintu bajya bagira ngo ni coincidence ariko ntabwo ari coincidence habe na gatoya biriya bintu ni ugukora mu jisho ry'imana nko kuyereka ngo ni morode waramutesheje noneho twe tuje turangasongero sasa bazara agasongero kugira ngo mu buryo bw'umwuka basoze icyo nimorode yari yaratangiye bari abantu bo mu gasongero nibo noneho ubu ngubu basigaye bitwa ko aribo bubatsi noneho nta n'ubwo bakibaka umunara gusa barubaka isi gusa barubaka isi mu buryo politike barubaka isi mu buryo bwa edikasiyo barubaka isi mu buryo bwa religiyo baratwubakira amashuri ya teoloji mu minsi iza haraza gusohoka amategeko atemerera umuntu udafite diplome muri teoloji ni urugero kuba atakora umurimo w'imana ahubwo byarabaye ariko niyo ngiyo iwanyuze si ibisanzwe ahubwo twebwe impamvu ari ibisanzwe ni uko ibintu byacu urebye ni amadini cyane kurusha urabona iwacu ubona hakirimo n'akantu k'umwuka haracyarimo akantu ko gusabana n'imana ubu rero ahangaha iyo witegereje ubona byabaye nka institisiyo kandi birumvikana kugira ngo ukore muri institisiyo runaka ugomba kuba ufite impamyabumenyi ikwemerera gukora muri institisiyo rero niko bimeze n'inaha byararangiye karibu rero muri institisiyo yitwa idini karibu muri institisiyo kristo yesu agiye guhunga kubera ko natangiriye ku ijambo rivuga ngo hazabaho inzira nyabagendwa iyo nzira izitwa inzira yo kwera ngo umugenzi naho yaba umuswa atazi gusoma no kwandika uwo ni umuswa ariko ntashobora kuyiyoba kuko muri iyo nzira harimo umucyo witwa kristo yesu ariko iyo ubonye uyu munara utangiye gushyiraho amategeko yuko niba udafite diplome muri iki n'iki ntabwo wakorera imana ntabwo turasobanukirwa umunara neza ni ikintu urimo uravuga ni wo munara niyo waburoni doko umunara wo muri baburoni nshaka kuvuga nk'uko natangiye mbikubwira baburoni irimo ibice bibiri hari igice cy'umudugudu ariyo sisiteme politike ari nayo mu byahishuwe igereranywa na ya nyamaswa yavuye mu nyanja hakaba noneho igice cy'umunara ariyo sisiteme religiye yongera ikagereranywa na ya nyamaswa yo mu byahishuwe yavuye mu gitaka aho rero niba ushaka ko winjira iyo religiyo tukinjiramo tukayisobanura neza mu buryo bwumvikana neza baburoni ubundi ni uruvangitirane baburoni ni agatogo iyo tuvuze n'amadini biragoye kuyatandukanya n'abafirimaso none se niba tuvuge umuntu w'umufirimaso ashinze ishuri rya teoloji sibyo umupasiteri akajya kuryigamo akaza amaze kugraduatinga mu ishuri ry'abafirimaso ariko agashinga idini rya gikristo ibyo bintu uzabivangurute kuko muri iryo dini ntibazavugamo freemason ariko bazaba bafite iyerekwa ry'uwabigishije ubundi hari ikintu gitangaje cyane kubona wa mugani turi mu bintu byitwa ko byubakiye ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko bikaba byaratakaje uko intumwa n'abahanuzi babisize ariko twebwe tukaguma muri byo kandi tugakomeza kubona ko nta cyahindutse mu by'ukuri ikintu kizakubwira ntabwo navuga ko nta matorero muzima ariyo ibyo sinabivuga pe so
reka mvuge ngo ese ni gute wamenya ko idini ryawe urimo cyangwa se kuko nyine Babuloni uwo munara urimo amadihuriro ry'amadini atandukanye cyane ko murabizi ko ubu ngubu tugiye kwinjira mu bumwe bw'amatorero tuvangavanga ibintu bidashoboka kuvangika ngira ngo wumvise iri dini rishya rya New Age ryaje hari uruvangitirane rurimo rwikora ekumenisme barimo baragerageza guhuza amadini bakora idini rimwe ariko ni ibintu bidashoboka kuvanga umuhindu umubudiste umukristo twese ngo dusenge imana imwe baduhurize mu idini rimwe sinzi niba mwarumvise ibijyanye na New Age iri dini rimwe bari gukora ndetse ryo ryanatangiye no aba New Agers bo hari nabo muba muziranye gutya muziranye neza ni abantu nyine baba bameze nk'aho ari abantu beza ariko ikintu kizamukubwira apresha inite rwose uburyo dusenga imana imwe twakagombye kuba dukundana twakagombye ibintu nk'ibyo nyine mu by'ukuri ukibyumva bwa mbere bidasona nabi ariko ubikurikiye byakugeza ahantu kuri hanyuma rero twebwe nkatwe abakristo amadini turimo ni iki cyakubwira ko idini urimo kandi ibi ngibi hari n'abantu bayoboye amadini ni ukuri bikundira Yesu ariko batiranga konte ko bari gukorera muri sisiteme y'Ababuloni nawe yabyumva akaba yasohora abantu ayoboye muri iyo Babuloni akaba yasohora abantu muri Babuloni akabengereza Kristo kandi n'itorero ridasenyutse mu by'ukuri ikintu cya mbere kizakubwira ko ibintu ahantu usengera cyangwa idini urimo riri muri sisiteme y'Ibaburoni ni uko rikorera mu cyo bita sisiteme piramidali donko mbibumbiye hamwe ibintu bigize uyu munara niyobokamana muri rusange yego kuko tuyobotse imana zitandukanye kandi tunaziyobotse mu buryo butandukanye ababudiste bayobotse imana ariko ntidusenga buda abakristo bayobotse imana mbese twese tuyobotse imana ariko ikibangamiye satani ntabwo ari uko uyobotse imana gusa ahubwo ni n'uburyo uyobotse rero niba uyobotse imana mu buryo bwa Babuloni nyine uri muri sisiteme y'Ibaburoni ntaho urimo werekeza hatari Ibaburoni kandi Babuloni nayo nta handi iri kwerekeza hatari kukugwa kwayo nashakaga gusoreza ku cyanditswe kiri akaba ari naho tuzasubukurira cyanditswe kiri mu byahishuwe 18 ndasoma mpereye ku murongo wa 4 haravuga ngo cyangwa reka mpere nsome mpereye hejuru nze kurangiriza ku murongo nk'uwa 6 haravuga ngo hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye isi imurikirwa n'ubwiza bwe arangurura ijwi rirenga ati iraguye iraguye Babuloni ikomeye ihindutse icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa kuko amahanga yose yanyoye inzoga ari zo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu kandi abami bo mu isi wumvise ibintu bigize Babuloni icya mbere amahanga yose yanyoye inzoga ari zo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu icya kabiri abami bo mu isi basambanaga nawo icya gatatu abatunzi bo mu isi batungishwaga n'ubwinshi bw'ubutunzi bwawo no kudamarara numva irindi ijwi rivugira mu ijuru riti bwoko bwanjye byumvikana ko ubwoko bw'imana icyo gihe bwari buri muri Babuloni ariko ngo yumva irindi ijwi rivuga ngo bwoko bwanjye nimuwusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo mwe guhabwa no ku byago byawo imana yo mu ijuru iduhana umugisha ikiganiro cyabaye kirekire mutubabarire ariko ahangaha noneho niho tuzatangirira ubutaha tuvuge tuti se turasohoka muri Babuloni twerekeze he ese turayisohokamo dute turabwirwa n'iki ko turi muri Babuloni ubundi ndumva ari aho twasoreza imana iduhana umugisha ya murakoze cyane Clarisse w'ikiganiro cyiza mwadufasha gusenga kugira ngo turebe uburyo twiteguye ikibi ubutaha reka tubwire abadukurikiye gukomeza kubana natwe kuko tuzavuga byinshi mudufashe gusenga Imana ikomeze guha abantu ubwenge no kujijoka barusheho gusobanukirwa neza iyi Babuloni yariyo kandi n'ibindi bisigaye bazabyumve turagushimiye mwami wacu Yesu Kristo
ko wagiye ku musaraba kugira ngo cya gitambaro cyari gikingirije ahera hahera mwami gicikemo kabiri maze buri muntu wese abashe kwigererayo abashe kugirana ubusabane bwe nawe mwami imana abashe kukugira nk'imana ye bwite nk'uko umuhanuzi yavuze ngo uwiteka imana iri muri wowe imbere ni intwari kandi irakiza mana muri twebwe harimo benshi bakurikiye imana iri mu bapasiteri babo bakurikira imana iri mu bapososi babo ariko hakenewe ko buri muntu wese wumvira ijambo atangira kwimika imana mu mutima we ikaba imana iri muri we imwimbere mwami kugira ngo umuhindukire intwari kandi umuhindukire imana yo gukiza nemerera rero mwami imana abageze ahantu aho wari waraciye wa mwendamo kabiri bagasanga bongeye kubaka igikuta kugira ngo uwiteka hagire undi muhuza w'imana nabo abo bantu bahumura amaso papa basohoke muri ibyo bikuta basohoke muri izo bahuroni bamenye ko waje kugira ngo ugirane umubano bwite n'umuntu ku giti cye kandi mwami imana ukomeze kwihishurira buri muntu nk'uko Pawulo yasengeye itorero aravuga ngo icyo mbasabira ni ukugira ngo mumenye imana kandi muyimenye neza mwami hari benshi bakuzi ariko dukeneye kukumenya neza kurushaho kugira ngo tugirane umubano nawe data iki ni igihe cyo kugira ngo dusohoke mu kivunge iki ni igihe cyo kugira ngo mwami tube separe dutandukanywe mwami imana nk'uko ujya guhamagara muri buriya bakarudaya wasohoyemo Aburahamu gusa mwami wamugeza hirya ukamwambura izina ryo muri buriya bakarudaya ukamuha izina rishya mwami uko niko mwami wifuza n'uyu munsi kugenda uhamagara umuntu umwe ku giti cye mwami imana abantu bagasohoka mu kivunge kuko turi kunyura mu nzira ifunganye ntago ari igihogere ngo turagenda mwami n'ikivunge cy'abantu ahubwo ni inzira yo kugenda umuntu umwe ku giti cye yomatanye nawe mwami ndasengera rero buri muntu wumvise iri jambo kugira ngo umusobanurire umuhe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bituma arushaho kukumenya mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen turagushimiye cyane Karisa Imana igumugishe cyane hanyuma turashimira nawe wari ukurikiye ikiganiro kandi turagusaba gusharinga ubutumwa bwiza ku nshuti n'abavandimwe hirya no hino kugira ngo ubutumwa bukomeze kugera kure ubundi ikiganiro menya nibi nakagaruka reka tubabwire ngo shalom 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 kandi namwe murakoze cyane nishimiye kuzakubona Yesu umusa ugarutse kujyana urubuzabana